muhakaze nanone kuri Bass Life TV. Uno mwe mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Ndi kumwe nanjye dohote w'imuhoye. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi ngira ngo buri muntu wese aye agaciro. Tugiye kwera hamwe ukuntu tugomba kwivura dukoresheje igitunguru. Ubuvuzi bwo kwivurisha igitunguru bwatangiye mu kinyejana cya 16 bikoreshejwe n'umuspanyol yitwa André de Laguna. Ubwo rero tugiye kureba impamvu ugomba kwivura ukoresheje igitunguru. Ubasha kubaza uti se igitunguru gikozwe n'iki? Harimo imyunyu itandukanye n'amavitamine atandukanye. Harimo umunyu wa soufre, umunyu wa fer, umunyu wa potassium, umunyu wa magnesium, umunyu wa fluor, calcium, manganese na phosphore. Ndetse na vitamine atandukanye, vitamine ya A, vitamine ya B, vitamine ya C na vitamine ya E. Ibi byose nkuko mubyibuka ibyinshi muri byo twagiye tuvuga neza yuko buri mu bintu abantu bafite ikibazo mu mabanga y'ubwo bagomba gukoresha. Niyo mpamvu gukoresha igitunguru kenshi gashoboka buri munsi bibasha kugukosora buhoro buhoro. Nongera mbisubiremo. Iyo ushaka kwivura wikosora ukoresheje ibiryo ni ibintu bibaho mu buzima bwawe bwose. Bikagenda bikora buhoro buhoro. Nabwo ibindi bari binini kwa muganga ujya kwivura ngo bakubwire ngo ufate ibinini by'icyumweru uraba ukize. Ibiryo byo bikosora buhoro buhoro. Niyo mpamvu mpitamo ko umuntu akoresha ibiryo nono indwara ni zibashe kuza. Nanone nababwiye yuko iyo wabashije kutirinda ukarwara ibyiza ni ukubanza ujya kwa muganga bakaguha imiti nono yihuta ukabona ugatangira kuri regime y'ibiryo kurya nyine. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Ubwo rero ibi bintu byose ngiye kubabwira kubasangiza turifashisha nyine ibi bitabo bya Guide de Plantes Medicinales. Noneho kuri volume ya mbere kuri page ya 295 na 294 ndetse n'igitabo cya Guide des Aliments et de leur pouvoir curatif volume ya kabiri kuri page ya 144 cyanditswe na Dr. Jérôme Pabronaloge. Ibi bitabo byombi ni bya Dr. Jérôme Pabronaloge. Ni umuhanga wabashe kwa gukora ubushakashatsi mu bimera. Uburyo ki tubasha kwivura dukoresheje ibimera kandi birakora. Ndi umuhamya wabyo. Natangiye uru rugendo rwo gukoresha ibiryo mu kwivura no kwikingira indwara muri 88. Nari nyiri butoya ariko iyi gahunda yajeho nitanyitabira kuyizana n'uyu munsi. Nongeye mbabwire ngo sinjya mpfa kurwara uko nibone indwara ibintu na kontrola ariko nabwo kubera gukoresha ibyatsi kenshi n'ibiryo mbese binzi bivura nabo indwara ibasha kuntindaho. Ubwo rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Ubwo rero tumaze kubona ibintu bigize igitunguru tugiye kurera hamwe muri rusange ibintu igitunguru kibasha kuvura. By'umwihariko kuko nabivuze amavitamine twavuze imyunyu twavuze bibasha gufasha mu bantu bafite ikibazo cy'amabanga y'urugo. Tugiye kurera hamwe ibintu bibasha gufashwa n'iki kintu cy'igitunguru. Icya mbere ni inzira z'ubuhumekero. Abantu barwara bronchite, abantu barwara sinusite, abantu barwara asima. Bose igitunguru ni ikiribwa cy'umuti ukomeye cyane. Icya kabiri ni ukuvuga ngo igitunguru kugikoresha cyane cyane nk'abantu bakunda kurwara za angine de poitrine cyangwa se bya bintu bifatwa mano ukumva nibisohoka ukumva biranakubangamiye igitunguru kugikoresha kenshi biriya bintu bisohoka byihuse. Nanone nkuko nayo mvuze asima. Icya gatatu niki ni indwara z'imitsi. Abantu bafite ikibazo cy'amaraso yipfundika mu mitsi. Imitsi yabo igafata amaraso akipfundika pfundika. Uzajya ubibona ko n'imitsi yabyimbye. Igitunguru ni umuti ukomeye. Ubushakashatsi bwabyo kuvura izo ndwara z'amaraso yipfundika mu mitsi yabayeho mu cya 1989 muri Université ya Limbourg mu Buholande muri Maastricht y'Ubuholande. Ubwo rero ni ubushakashatsi bwarakozwe igitunguru gituma amaraso aba anyerera akagenda mu mitsi neza.
Ikindi kintu gikurikiyeho rero igitunguru kibasha kuvura no kukingira indwara y'impyiko. Indwara zose z'impyiko zitandukanye igitunguru kirabivura. Amabuye yo mu mpyiko ndetse n'impyiko zidakora igitunguru kirabikosora. Igikurikiyeho nanone kibasha gukosora indwara z'umwijima, ama hepatite. Abantu barwara indwara z'umwijima, umwijima w'ibinure, umwijima udakora neza. Iki gitunguru kirabivura. Ikindi nayo ni diabete. Abantu bafite isukari nyinshi mu maraso, iki gitunguru kirabafasha kugira ngo babashe gukira. Mwibuka neza yuko ibintu byose byinshi ndimo kuvuga hano ni ibintu umuntu abifite n'amabanga rwo agenda nabi. Igikurikiyeho nanone ni umwijima nyine. Igikurikiyeho nanone ni kanseri. Kanseri rero y'igifu, iki kintu cy'igitunguru kirayivura kandi kikanayikingira. Nago rero umuntu ukoresha ibi bintu by'ibirirwa byose igitunguru nago apfa kurwara ibyo bintu byose uko yiboneye. Iki nanone ibasha gufasha kugira ngo umuntu agire uruhu rwiza. Uwisize amazi y'igitunguru agenda agufasha biriya bintu by'imishwituro biriho bikabasha gukira. Ibyo ni byo bintu bibasha gufasha rwose abantu bafite ibibazo igifu gifite imwe ibisebe rwose. Ni ngombwa yuko mukoresha igitunguru kigenda cyomora bya bisebe byose biba no mu gifu. Ubwo rero shuti yanjye kwinda biruta kwivuza. Wakoresha igitunguru rero gute? Ikintu cyambe no kurya ari kibisi. Urya igitunguru ushoboye. Niki cyose ukirya ari kibisi ushobora kutakimara. Ariko ubashe ko wakimara na kibazo. Na rugero ruhari rwo kuvuga ngo ni igitunguru. Ariko njyewe iyo ndimo kugura ibitunguru, ngura ibinini, nkagura n'ibitoya. Nkunje urugero rwanjye ndya na igitunguru kingana gutya. Iki ngiki ni kinini cyane kuri njyewe. Iki ngicyo nyikoresheje rwose banumva ari byo. Ubwo rero ni muhaha mujye mugura ibitunguru binini n'ibitoya byo kuba mwahekenya. Ikindi ubasha gukora umutobe w'igitunguru ukavangamo indimu, ukavangamo n'ubuki ndetse na karoti. Ubwo rero ukanywa igice cy'ikirahuri kabiri ku munsi mu gitondo na nimugoroba cyangwa se mu gitondo saa sita na nimugoroba. By'umwihariko babantu bafite ikibazo cy'amabanga y'urugo cyane cyane bafite ingo n'ibyishimo igwa vuba, igitunguru rwose ni umuti ukomeye. Wanywije imbere y'amabanga y'urugo, ukunze kuyikoresha kenshi imbere y'amabanga y'urugo, niba ari ikintu cyiza cyane. Nanone ubasha guteka igitunguru. Igitunguru wabashe kuba wagiteka ariko utagicamukije mu mavuta, burya biba ari byiza kugitogosa mu biryo cyangwa se ukagikatira mu mavuta numaze amavuta umwanya ku muriro. Buriya iyo urimo guteka amavuta ukayashiririza, akenshi ajyamo bikarubone nabyo byangiza bikazana imyanda n'ibikatsi mu maraso bikaba atari byiza. Niyo mpamvu rero gukoresha igitunguru ugitetse ugitogosheje nibyo byiza, ariko gikora cyane iyo kigize gute iyo ari kibisi. Nanone ubushobora gukora ahantu hari ibibazo ku ruhu, ubasha gufata iki gitunguru ukagisya none ukomekaho, cyane cyane umuntu ufite nk'ikibyimba ashaka ko kimeneka arasya akomekaho. Nanone ibitunguru none cya kibyimba kikabyihisha vuba kigaturika. Ibi rero nibyo nabashije kubona bibasha gufasha mu bushakashatsi nakoze muri bino bitabo. Igitunguru ni ingenzi. Ni ngombwa rero yuko umuntu yimenyereza gukoresha ibiryo. Ibiryo biravura kandi birakosora indwara izo arizo zose. Buriya ni ibingibi hano bavunditse mu bushakashatsi, ariko iyo ukoresha igitunguru kibasha kugufasha rwose ibintu bikagenda neza. Ubwo rero shuti yanjye amara agakora neza, umwijima ugakora neza, impyiko igakora neza, igifu kigakora neza, rwose umuti w'igitunguru ni ngombwa ku muntu wese kandi ku buzima bwacu. Abana basha gukoresha igitunguru, umuntu wari wese yakoresha igitunguru. Ubwo rero shuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira wowe wabuzi kibasha gufasha umuntu urwaye indwara runaka ariko agakoresha igitunguru? Nyandikira muri comments. Niba uri mushya kuri channel, kora like, kora subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gukora no kukazogera kugira ngo ino video zijye zikugera mu buryo bwihuse. Ukomeze usangiza video abantu batandukanye kugira ngo turusheho gusangira ibi byiza. Igisho kwa namwe bakubona ngiye dohote wimuhe naho utaha muri video ikurikira. Bye.